nongeye kubasuhuza kandi mbaye ikaze bakunze ba Sanze Eleda aho muherereye hose. Ndizera mumeze neza muri amahoro. Umwami ndizera ko yabarinze kandi muguwe neza. Duherukana ku wa nyuma ushize turiho dutaramana n'ubundi rero nk'ibisanzwe ni ya gahunda tukarutsemo yo gutarama, yo kuririmba, yo gusingiza Imana mu ndirimbo zijyanye cyangwa se zo mu gitabo cy'indirimbo za 350 mu itorero ryacu ry'Abadventiste b'umunsi wa karindwi. Tugataramana, tukishima, tukaruhuka, tukumva tuguwe neza. Se muri amahoro? Umwami yabarinze? Mu kwizera kwanjye ndumva mumeze neza. Nongeye nagarutse rero kugira ngo turuhuke, dutaramane, dusingize Imana mu ndirimbo nkuko nabyemeje ngomba kujya mbataramira, tukaba turi kumwe buri wa nyuma w'isabato. Uyu munsi rero nkuko bisanzwe kwa kundi tumaze kubimenyera, mbere yuko twinjira mu gitaramo turabanza tugasoma isomo yo mu gitabo cy'Imana Bibiliya, nkabasangiza kuri iryo somo, hanyuma buri wese akaritekerezaho, kandi ndizera ntashidikanya ko hari uwo rishobora kugira cyangwa se kugirira umumaro. Reka tujye tugira umwete wo kumva no gusoma ndetse no kwiga ijambo ry'Imana uko tubashishijwe no kubona akanya. Mugire isabato nziza. Sibyo se? Uyu mugoroba w'isabato tuba tukwiye kuruhuka, tuba twananiwe, icyumweru aba ari kinini, iminsi 7 aba ari myinshi, tuba tumaze iminsi turi gukora hirya no hino dukubita, hari ababa byakunze, hari ababa bitakunze, ariko ngo muri byose tujye duhora dushima. Icyambere icy'ingenzi ni uko turiho duhumeka umwuka wazima, tukiri mu mubare w'abantu bazima. Ibyo ni by'igiciro cyinshi kandi gikomeye imbere y'amaso yacu, cyangwa se wowe ukiriho ugihumeka. Hari byinshi bukwiye gushimira Imana, hari byinshi bukwiye gutambira ibitambo byishimwe ku Mana yacu, kuko ni benshi baba batambutse. Hari abo turuta, hari abo tungana, hari abaturuta batakiriho kugeza kuri uyu mwanya, bagiye hacikerwa, batari mu mubare w'abantu bazima bagihumeka. Uyu munsi hari benshi bari mu gahinda, hari benshi bari mu marira, bitewe n'izo mpamvu n'ingorane zitandukanye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Nk'uko murambe babwira rero, turi mu isi yuzuye ibisharira, isi irimo ibintu byinshi kandi bitandukanye bibabaza roho zacu, bibabaza imitima yacu, binaniza ubwonko n'umubiri, ariko birakwiye ko tugomba kujya dushaka akanya tukaruhuka, tukumva tuguye neza, tukarushaho kwiyegereza Imana iba yadukoreye ibikomeye. Ntekereza ko rero uyu mwanya aba ari uw'ingenzi, uyu mwanya aba ari uwo gushimira Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bitewe n'uko umeze. Bishobora kuba byagenze neza, ukwiye gushima, bishobora kuba bitagenze neza uyu munsi, ariko ndakubwiza ukuri, ntabwo ariyo maherezo, ntabwo ari ryo herezo ry'ubuzima bw'uyu munsi. Kuba ugihumeka uba uri umukandida w'andi mahirwe mu buzima bwa buri munsi. Ndizera rero ko abari kunyumva mumenyereye, mwe tubana inshuti zanjye aho muherereye hose, tuba turi kumwe ibihe byose waba urimo, uko waba umeze kose. Ushobora kuba uri mu buriri, ushobora kuba ugenda, ushobora kuba uri mu nzu, ushobora aho waba uri hose, nagira ngo nkwifurize amahoro ya Kristo. Uyu munsi rero isomo nahisemo ko dusangira nk'uko tumaze kubimenyera, ni isomo riri muri Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 5, ku murongo wa 5 w'igitabo cya Yakobo igice cya mbere ku murongo wa 5. Haravuga ngo, ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge, abusaba Imana iha abantu bose itimana, itishama, kandi azabuhabwa. Kandi subiremo, ariko niba hariho umuntu muri mwe ubuze ubwenge, abusaba Imana iha abantu bose itimana, itishama, kandi azabuhabwa. Ndatekereza ijambo ubwenge, cyangwa se ubwo nta rindi jambo nshobora kuba bisobanuye kimwe, ni ubwenge. Ubwenge buturuka ku Mana. Ese muri mwe harimo ubuze ubwenge?
abusaba Imana. Reka twese twige gusaba Imana ubwenge, kuko aribwo bushobora gutuma ubaho muri iyi si igoye, isi iruhije, isi ifite byinshi bitugoye kandi bituma tugira uruvange rwo kutamenya kuvangura ibintu mu bindi. Ariko nitwegera Imana tukayisaba ubwenge, izabuduha nta gushidikanya. Twese rero, cyangwa se twese hamwe, wowe nkurikira, wowe tuganira buri wa nyuma, icyo ngusabira ni ubwenge buvuye ku Mana, kuko nicyo kintu cya mbere gihenze kurusha ibindi ku isi. Burya ufite ubwenge aba afite byinshi. Rero icyo nasaba Imana ni ukugira ngo itwigishe kandi twigire ku birenge bya Yesu, turushaho kumenya ubwenge mvajuru, ubwenge buturutse ku Mana data wa twese. Reka hamwe n'ingabo z'ijuru, abamarayika ndetse n'umwana wayo Yesu Kristo, ibyo byose bidutoranyirize, hanyuma atubwirize ubwenge mvajuru, cyane cyane ubwenge bwo kumenya Imana, kuko kumenya Imana nibwo bwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka, nk'uko ijambo ryayo rikomeza ribitubwira. Ibyo ni ryo somo nari nateguye, cyangwa se nifuje ko twasangira muri uyu mwanya, rikugereho kandi rigira icyo rikungura. Twese turushaho kunguka mu by'Imana. Mukomeze kugira umugoroba mwiza, kandi turushaho kuryoherwa n'igitaramo nk'uko tumaze kubimenyera. Mbere y'uko rero twinjira mu gitaramo nyirizina, iyo tumaze kumva isomo nateganyije cyangwa se nifuje ko dusangira, murabizi ko dukurikizaho gusenga. Reka aho muri twicishe bugufi, hanyuma dusenge Imana. Uhoraho, Mana nziza, Mana y'icyubahiro, Imana ikiranuka, Imana idukunda kandi ikatwitaho, Imana y'ubutware n'ubushobozi, Imana yo kwizerwa no kwiringirwa, Imana ibabarira, ifite kugira neza kwinshi mu biganza byayo, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turi imbere yawe muri uyu mwanya, turagarutse kwa kundi tuzi, kwa kundi dusobanukiwe, ntaho tugukinze kuko ntuhishwa. Icyo tugusabye ni ukutubabarira amafuti yose, ubugoryi n'ibicumuro n'ibyaha byatubonetseho muri iyi minsi yose itambutse inyuma y'ubugingo, ukaba ukiturinze. Turakwinginze kugira ngo tubabarirwe nawe, tweze kandi utuboneze, kugira ngo duhindure ibikoresho byawe bizima kandi bitunganye wishimira, kugira ngo ubwo uri hafi kwima ingoma yawe twe kuzaguhunga, ahubwo tuzagusanganire tunezerewe. Reka abicaye cyangwa se abo tugiye kuganira nabo, tugiye gutaramira twese hamwe, uduhurize kandi uduteranyirize imbere yawe, kandi twese duhe kubabarirwa ibyaha, kiruta byose tugwirize ubwenge bwo kuba muri iyi si yuzuye ubujiji bwinshi. Uduhe ubwenge mvajuru bwo kugira ngo tumenye gutandukanya ikibi n'ikiza biruseho, mu izina rya Yesu, amen. Tukaba tugiye gukoresha indirimbo natoranije cyangwa se nkunda ya 46 mu gitabo cy'indirimbo zo guhimbaza Imana, cyangwa se igitabo cy'indirimbo za 350. Indirimbo ya 46 rero ikaba ivuga ngo jya uhora undinganirije. Tugiye kumva icyo dusaba kugira ngo Imana ijye ihora ituringaniriza. Indirimbo ya 46, urufunguzo ni G. Hanyuma ukadufasha tukaririmba, tugatarama, tukanezerwa, tukishima, tukaruhura umutwe, mu bwonko no mu mubiri. Indirimbo ya 46 twagiye. Amagambo atunganye, umugore menya ukuri kw'amagambo yawe. Nkunda amagambo yawe, kwama kukwizigira, amagambo meza cyane antera ibyishimo byinshi, niyo meza ndayakunda, ntabwo atanezeza. Kristo aheta abantu bose n'amagambo atunganye, nimwitabe banyabyaha, mwumve iby'ubugingo. Abayobozi tuza n'amagambo atunganye, amagambo meza
cyane antera ibyishimo byinshi, niyo meza ndayakunda ntabwo atanezeza. Menyesha bose ubutumwa n'amagambo atunganye, nimuze mubabarirwe mwumve iby'ubugingo. Yesu niwe mukiza utwongera ubugingo, amagambo meza cyane antera ibyishimo byinshi, niyo meza ndayakunda ntabwo atanezeza. Amagambo y'Imana aranezeza. Jya undinganyirije amagambo y'ubwenge, amagambo atunganye, kugira ngo tubone icyo tuvuga kandi kinejeje Imana ndetse na bagenzi bacu. Hanyuma indi ndirimbo nahisemo tuza gukoresha ni indirimbo ya 62, indirimbo nkunda cyane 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 cyane, Yesu ndagukunze rwose. Indirimbo ibereye ko igomba kuririmbwa n'amajwi menshi atandukanye. Urufunguzo ni fa, ariko uze kumetereza hahandi ndirimbira nyine bikagwamo neza. Indirimbo ya 62 ivuga ngo Yesu ndagukunze rwose. Ijwi rikomeje kumbana baze, mukomeze kwihangana. Ijwi rikomeje kumbana baze rwose. Niba haruzi ibintu bishobora kumfasha nkasubirana ijwi rya soprano, sibyo? Ijwi nyine akajwi nk'ukayunguruye. Muze kundangira umuti muri comment unyandikire umbwire uti wagifata ibi nibi, ijwi rikongera rikagaruka. Ni indirimbo ya 62 ivuga ngo Yesu ndagukunze rwose. Agafunguzo wakabonye? Yesu ndagukunze rwose, ndakwihaye ingeso mbi zose nzanze uko zingana, ni wowe mukiza wanjye mwiza nk'uyoboke, ntabwo nigeze kugukunda nk'ubungu, ndagukunze kuko wabanje kunkunda, waranyiguriye unyirizi Karvari, ngukundiye ikamba ry'amahwa wahambikiwe, ntabwo nigeze kugukunda nk'ubungu, mbere y'ubungu kunda nzageza gupfa, nzajya ngusingiza itekanye ihumeka, naho urupfu ruzanyegurira nzavuga nti ntabwo nigeze kugukunda nk'ubungu, ubwo nzagera
maguhamiriza iteka nzaguhimbaza nambaye ikamba ritunganye ntabwo nigeze kugukunda nk'ubu ngubu ntabwo nigeze kugukunda nk'ubu ngubu ntabwo nigeze kugukunda nk'ubu ngubu. Mwakoze cyane kubana nanjye rero, mwari kumwe na Sanze Eleda. Dusubire ku wa nyuma w'isabato itaha. Ndabakunda nk'uko bisanzwe iteka. Mukomeze kugira umugoroba mwiza w'isabato. Bye bye. Ndabakunda.